inama z'uyu munsi ziribanda ku myitwarire mibi sibyo buri umwe agira nyuma ya divorce urumva azi ko arimo guhima uwundi ibi ngibi iyi ni imico bya bindi mubona aha ku mihanda ni bya fake uzi yuko mu ikoranabuhanga tugira fake accounts imibereho mubona hano hanze ni fake mibereho ahubwo ibi bakina niyo reality yashinje Kaganga kumuca inyuma uyu Kaganga ubyemera ati none namara icyumweru gute ndi gusaba nyosho ukabyanga nagiye kubisaba hanze muri bombi ikosa ni iryande kuba mu kinyoma nongere mbibabwire nabivuze n'ubundi mu biganiro byabanze mu kwezi kwashize bigusaba kwiyemeza uvuga ngo kwiyemeza commitment ko uzabaho mu kinyoma kugeza igihe ikinyoma gihindutse ubuzima bwawe bwite abari mu irushanwa ryo gupandura no gusenya ingo nimukomeze musiganwe nababwira iki ariko mukurikiza mwibuka neza ibi bintu mbamaze gutangaza ku mihanda naho abandi namwe mwari muri iyo nzira mberetse ububi bwayo stop. Reka nkwifurize igitondo cyiza wowe ukunda gukurikira ibiganiro bya Rwema Solutions. Reka nkwifurize amahoro y'Imana aho waba uherereye hose. Abantu muri mu gihugu cy'u Rwanda ndabasuhuje cyane, abantu muri hanze yacyo namwe ndabasuhuje cyane, mbaha nikaze. Abantu mudukurikira mwumva ururimi rw'ikinyarwanda, ikirundi, kinyabwisha, ntago nemerezo kukivuga, urukiga n'ikinyamurenge, mwese mbahaye ikaze cyane. Abantu mutarakora subscribe rero iki nicyo gihe cyo kugira ngo ukore subscribe nyamuneka, kugira ngo twuzuze bya bihumbi 15 dushaka kuzuza muri uku kwezi kwa karindwi kutararangira. Nicyo gihe rero kugira ngo ukore na share n'abataragezwaho ibi byiza ubu wa mbere kugira ngo ubibasharinge. Ngewe nitwa Beton Sam kuri kamera za Rwema Solutions. Ariko mbere ko ntangira reka nibutse abantu mushaka gukoresha decoration mu birori byanyu nk'ubukwe, bridal shower se cyangwa inama, reka mbarangire Alice Decoration ko niwe wabakorera decoration neza akabambikira abageni. Abantu mushaka gukodesha imikenyero, abantu mushaka costume ubwo ni ku bagabo, mwese reka mbarangire Alice Decoration. Wifuza gufatanya natwe cyangwa ari ibindi bisobanuro wahamagara izo nimero ubona kuri screen yawe, hanyuma Alice Decoration akagufasha gutuma ibirori byawe bigenda neza. Ngo ikaze rero nuko nabivuze ni Beton Sam, aho mba ndi kumwe na Rwema nyine kuri kamera za Rwema Solutions. Kanangire mu ikaze nakaribu mu kiganiro. Ndakwakiriye, waramutse neza? Waramutse ari wowe? Naramutse rwose. Nje baraye bantutse shaki cyane nakoze kuri Madederi, ngo ndabeshya ngo ndabihimbye ngo Madederi nta mugabo agira ngo nyosho hanza nkumvise Madederi hano. Umuntu wajya ngo nimbe bigiye gushona ndakwiyamye sibase ukuyubashye Madederi. Utajya ubona wivubisha ku bandi wabashinze hejuru ujya ngo ngiye wanshinga ukanshobora nagushinguramo ibere wowe none aho ngaho ukambona. Ndakwiyamye Dafi, urumva nawe ntuntondagire Dafi, ntuntondagire. Tabona wararongwe n'wa mugabo w'ikimana wagira ngo yaturotse ibitaro by'abasazi ukaza kwirirwa unyurira aha ngaha ugira ngo nawe urusha abandi urugo ntacyo barusha cyangwa ubarusha ubarusha ikigo ikimana umva ku mihanda yanyereye ibintu byakwiriye sinjye ngenyine. Hirya kuri X kwa Elon Musk uwitwa Eric yanditse ngo harya ikinamico hari umuco nyine w'ico nicyo ashaka kuvuga. Ikinamico byo hari aho rijya rihurira na role umuntu urikinamo aba yahawe. Nicyo kibazo yari yatanze ngo ikigore kingana kuriya ngo ugenda uhuhutwa ubwo arasubiramo ibyo Madederi avuga. Madederi we rwose bitukanaho sinzi niba ariko ameze mu buzima. Umva buretse ntabwo bishoboka abari ko basanzwe ameze. Hari ibyo nabonye atukana kuva ndi umwana nge natangiye kumva ikinamico muri 84 niba atari na 3.
ibaza imyaka yari ishize ngo oya imaze imyaka yagombye gushira kugira ngo byemere kuvukaho. Harya ngo ni muri 84 kugira ngo byemere kuvuka haciye imyaka ingahe? 84. Oya urumva ni 82 na 3 gutyo. Indamutsa ikintu kuvuga n'abakinnyi b'ikinamico mu Rwanda bo kuri RBA niko bitwa. Nge narakana gato ariko nkabikunda cyane. Ntumbiganiwe aho cyose ni wawe. Ibi ngibi iyi ni imico bya bindi mubona aha ku mihanda ni bya fake. Uzi yuko mu ikoranabuhanga tugira fake accounts. Imibereho mubona hano hanze ni fake mibereho. Ahubwo ibi bakina niyo reality. Rero ntishyira muri mu mwanya ntabwo ari we wishyiramo kuko baramutora bakavuga ati washobora wowe. Aba bantu bazi b'impano gukina ibi bintu n'impano kabisa baragushyira hariya muri casting rero bakagutoranya bakabona ni wowe washobora gukina ibyo bintu ari gutekereza. Ntabwo rero apfa kuguhitamo gutya gusa, aguhitamo ibintu wakora. Ariko ntibigeze gukina ibintu bya gatanya. Hari n'indirimbo yaba Clapton Kibonke n'aba Papa Sava. Maze rero comment zabaye comment. Uyu yaje aravuga ngo inganzi ishibuka kukuri. Urumva? Undati nubundi ntore itoza ikiri cyo. Itozwa? Itoza icyo iri cyo. Bashatse kuvuga intore ninde ikiri kumubaza ntabwo ari ikintu uri bubaze ni gusoma comment. Zirezira ko ngo yatukanye kwa Elon Musk. Ngo harya bica kuri televiziyo y'igihugu. Undati yego video ya mbere RTV niyo yabyerekanye. Ya kabiri sinzi niba bajya babicishaho ariko naho bica birebwa n'abatari bake. Undi umuco wacu ururimi byose bikaduhuza. Ndetse cyane rwose. Cyane rwose. Undati n'ukuri rwose. Weekend nziza nawe manzi no kubawe bose. Comment ni nyinshi urumva? Bamaze kuntuka rero nagiye kuzana atonze itoroshi mu rukiko sha. Kandi mu gitondo urababwiye. Natunze itoroshi mu rukiko ndangije ucomoramo iyi nyandiko. Iyi nyandiko ituyishyira hano uyidarape abantu bayirebe. Nizere ko bari kuyibona kabisa. Banayisomerereka wese ikomereze ariko bishobora wenda kuba bitagaragara sibyo basomere bumve. Aho utana ndajya ngusubiramo. Ariko abantu bonye bapfutse ndasoma aho bigaragara hagati ya Dusenge Cleni ufite nimero y'irangamuntu ngiriya sibyo mwene kuriya harimo izina Alphonse urumva na Musindikazi Leonire batuye mu kagari ka Gatenga. Nawe warayuhakanye yuko badatuye mu Gatenga mu kagari neza sibyo nibyo kabisa. Nangira uwo nsanga Innocent mwene kuriya na Mukamusana urumva tujye tuyazigama abantu bari ku mihanda urumva nawe mu Gatenga nawe no mu Gatenga bemeranyije ibi bikurikira. Titre yari amasezerano y'ubwumvikane ku butane ko twabanye nk'abashyingiranywe mu buryo bwemewe n'amategeko kuva kuwa 17 z'ukwa gatandatu mwahakanye se 2017 itariki niyo ntari mfite neza ku murenge wa Kimironko, ariko umubano wacu tukaba dusanga utagishoboka bitewe n'impamvu zacu bwite, bityo tugahitamo gutandukana mu buryo bukurikije amategeko, cyane ko tumaze imyaka irenga 2 tutabana. Bamwe bateye impaka rero yuko Madederi batamuzi nk'ufite umugabo, bamuzi nyine ku mihanda.
yibana n'umwana we. Yego nanjye nzi ari umwana afite umwana gusa. Ariko iby'uko nta mugabo agira se mukabikura. Ntabwo ndimo. Wumvaga ko iyo ndase uwo mwana yavutse ku giti. Ahubwo ikintu nibajije. Urumva aba bose barimo gukarikira imibare bamuzimo mu myaka 2 ishize. Not before. Urumva? Yego. Ahubwo ikintu nibajije cyane ko tumaze imyaka irenga 2 tutabana. Soma icya 2 ingingo ya 2. Ingingo ya 2 iravuga ngo mu mibanire yacu dufitanye umwana witwa umwe witwa Shamirekeraho. Simvuga irindi. Wavutse ku itariki 8 z'ukwa mbere 2019. Bityo tukaba ryaje tukaba twemeranyije tukaba twemeranyije ko umwana azakomeza kurerwa na nyina nk'uko n'ubundi ari we umufite. Cyakora se w'umwana akagumana uburenganzira n'inshingano za kibyeyi ku mwana ku buryo yemerewe kumubona, kumusura, naho agasurwa n'umwana ndetse agatanga ibimurera uko ashoboye. Bibagiwe gushyiramo ingingo ya jigijigi. None se jigijigi kuri ndetse kandi atandukanye ariko ibitsina se nabyo byatandukanye. Ariko ku ngingo yavuze kubisoma. Reka nze ngo abashingiranywe nta mutungo bagabana muri aya masezerano. Ku bijyanye n'ibikoresho byimukanwa buri wese azagumana ibyo akoresha kuko tutari kumwe. Hanyuma ngo mu bagiranye aya masezerano ntawemerewe kugira icyo akurikirana kuri mugenzi we, yaba ku mitungo n'ibindi byemezo bye nyuma y'aya masezerano mu gihe hategerejwe icyemezo cy'urukiko rubifitiye ububasha. Numvise ko jigijigi bababwiye ko nabyumvise ngo bategereje icyemezo cy'urukiko. Kizaba rero dore hasigaye iminsi, reka tuyibare 4. Urumva wapi ni 3. Ejo kuwa mbere no kuwa kabiri kuwa gatatu saa 9. Ahubwo ko ni iminsi 3. Nabibonye biranditse mu rukiko. Hanyuma uyuhakana ni bahakane nyine. Ni bahakane bakomeze bantuke. Bakomeze bantuke. Abagiranye amasezerano bemeje ko iyi nyandiko igomba gushyirwaho igomba gushingirwaho mu gutanga ubutane n'izindi ngaruka zibushamikiyeho. Ubwo rero icyemezo cy'urukiko ngomba kuba mu ba mbere bazaba bagifite nk'incungu y'ibi bitutsi bantutse. Bambabaje cyane. Ariko barakana Dusenge Kreni niwe Madederi abari kubaza. Niwe Madederi ukina amafilime. Abagiranye amasezerano ubwo ni Dusenge Kreni na Ngiruwonsanga Innocent ariwe umugabo we. Bayanayagiranye kera 15 z'ukwa 11 2020 benda gucelebrating umwaka. Bagize ayo masezerano. Harabura kwa 8 n'ukwa 9 n'ukwa 10. Hasigaye amezi 3 ngo buzuze umwaka. Cyakora bazi bashoboye kwihishira. Nabo ikinyoma kirabara. Nukuvuga ikinyoma cy'abana kivuyemo neza abagaba nubwo ari ibintu by'imisemburo. Ariko niba nawe urumva kuba mu kinyoma bigusaba urumva imbaraga zikomeye urumva zo kwiyemeza ko kigomba guhinduka ubuzima bwawe bwose. Aka kantu ntabwo nakababwiye. Iyo wibeshye ukanyerera gato aferi ziba zikurangiranye. Nkunda gutoza abantu baba ku mihanda nibo nshaka kuvuga. Niba utaba ku mihanda nta kibazo, komeza amabanga yawe. Ariko uba ku mihanda byakorohera kurusha uramutse ubaye transparent. Bivuga ngo transparent. Ntugire amabanga, ntugire ibintu byari byose, ukigaragaza uwo uriwe kuko amaherezo biragucika. Uzi impamvu nkunda ukuri nkanakuzira kenshi. Iyo uri umunyakuri, iyo uri transparent,
nta stress ugira yo guhora wibuka ibyo wavuze. ntabwo bishoboka. Impamvu abantu babana mu kinyoma bahora bibuka ibyo bavuze ni ukugira ngo ejo batazinyuramo kandi batazivuguruza. nyuma y'imyaka 10 ugomba kuba ukibuka n'ibyo wavuze mu myaka 9 ishize. Urumva kugira ngo utagera ku mihanda ukagira ute ukivamo. Iyo stress rero abantu bayishobora n'abantu biyemeje. Buri gihe ibintu byose bifata commitment, kwiyemeza kuba mu kinyoma kugeza igihe kinyoma gihindutse ubuzima bwawe bwite. Aba rero birabananiye, hasigaye amezi 3 ngo umwaka wuzuye. Uzi impamvu bibananiye nuko bagiye mu rukiko. Iyo batajyayo nuko basinye amasezerano ahubwo niyo yambere. Nyina ya masezerano yo basinye barayabitse kugeza ubwo bavuze bati reka tujye mu rukiko. None se ibyajigijigi tuzabikura he ko nta wabibona atakoze iyindi mariage? Bikunyumvira? Nta wabibona atakoze indi mariage. Uranyumvira? Ejo sibwo twavugaga mu kiganiro ibihano abantu bahana nyuma yo gutandukana. Ntabwo ari wowe banzaniye video se ya Muhoza bari gukora anniversaire. Kireka tugoza amarira. Ngo bamuhoza amarira ngo ndetse ngo na fiance we ngo mushya ngo nubwo ngo atabijemo ngo ngo yabigizemo uruhare mu gutegura ngo umutegura aho ngaho. Okay. Kaganga abonye bidahagije, urumva abapanze Frank na Sandrine. Buriya nari nzi ko ari reyeri. Iriya anniversaire nari nzi ko ari Kaganga ntigeze akora anniversaire kuva yabaho mu buzima bwe. Kumbi yabonye anniversaire y'umu ex bavuga ati reka nkwereke. Atereka nze nkwereke muhime. Atangira kwivugisha ati ubu nge mfite anniversaire nta nubwo ndafeta niki abwira nde Gasaro nawe ati ndasakiwe nitoraguriye umugabo. Urumva ati nitoraguriye umugabo reka nze ntoragure. Abana bahita bamwanika reka wowe uri rumarinkwi urafata uwo mwana gute? Rumarinkwi umukecuru. Wabibonye muri comment wanjye bati wowe kuri rumarinkwi urashaka kikubana. Ingaruka zo gushyingira abana muraje mubabone basimburana ku mihanda. Ariko zingiye kino mbona hano impamvu abantu banyurwa kuba mu kinyoma yaba byagera igihe kikaba nk'akaruhuko bakongera bakasubira muri bwa buzima bwabo bw'ukuri bakongera bakagaruka nuko ari ukukibamo igihe cyose. Kuba mu kinyoma nongere mbibabwire nabivuze n'ubundi mu biganiro byabanze mu kwezi kwashize. Bigusaba kwiyemeza, uvuga ngo kwiyemeza commitment ko uzabaho mu kinyoma kugeza igihe kinyoma gihindutse ubuzima bwawe bwite bwose. Niba uzi neza ko utashobora kuba mu kinyoma ngo gihinduke ubuzima bwawe bwose bwite, buri kintu cyose everything bikaba ari ibinyoma, wivunika rwose wishora muri iyo ntambara ntabwo wayishobora. Ibereho bisanzwe rwose. Abantu biyandarika bakaza ku mihanda bati barabanza bakarema umuntu bazazana ku mihanda bakamukora bakamunogereza kuko barangiza bakaza biruka no ku mihanda ngo bakamutumenyereza umwaka 2 3 4 iyo wujuje 5 uri mu nzira nziza biba bizashoboka ko bizagukundira. Aryo madedera yagize ingahe nashobora Papa Sava ntabwo nzi igihe byatangiriye gukina si twabibona nutwe duhere nyine Papa Sava igihe byatangiriye uko yajemo nyuma nyine cyangwa babe baratangiye yaziyemo ni kera kubera yuko nge natangiye kureba Papa Sava ndimba atari kuvuga bari gusangira ibiryo birimo na avoka bari kinana ari babiri byamunaniye ngo ngewe reka ngo ibyo kurya byarananiye Papa Sava agiye kubona abona arabimaze ati zana senyine ararikera ataranaza ati zana senyine urumva
urumva ni kera yagiye yagura nyuma. Hari comment nabonye kandi isa nkaho ari ukuri, ntabwo ari ukuri kuri bose, ni kuri bake. Ngo Papa Sava yatangiye akina iminota 15 ngo none ari gukina isaha yose, ngo birababangamiye, ngo ntabwo bari kubikurikirana. ngo agikina tunota dukeya 15 ngo byari sawa. Turiya 15 nitwo abantu batangira kubaka platform baheraho kugira ngo abantu babanze bazi ba building community. Mu bintu bya business ikintu cya mbere ubanza ukoresha building, sibyo? Ubu turimo turubaka natwe hano, nuko twe turi kubaka ibikomeye, niyo mpamvu twe turenze iyo 15 ibintu bizagira miliyoni 5 y'aba subscribers. Kandi abantu babona ni kwikina. baba baseka babona ndi kwikina. Hari n'uwateye comment ngo wabibonye ngo kusigaye ngo ugira views imwe ngo ninshaka ngo nsubire ngo uko na nyine ku mihanda kuko bazingira ibihumbi 100 byo ku mihanda, ngo none hano nsigaye ngira ngo na comment ni wayibonye bayanese rya niya ku kiganiro cyavuba uyu munsi ngo wabibonye kusigaye ugira comment imwe. Nuko bitangira comment imwe ni nyinshi mu itangiriro, ariko baba wibuka ko intego ari umwe. Ntabwo ababizi. Umwe views, umwe sub, umwe muri babanzi banje bankurikirana aho ngiye hose. Buriya numwe cyangwa yashatse kwishushanya n'abanzi, agendeye ku by'abanzi bavuga, nawe yaje ngo wabibonye yuko nta byawe ngo hano ngo usigaye ugira comment imwe ngo ushatse nisubirire ku mihanda. Ariko amakuru angeraho nuko bari kurwanira kubona ibyangombwa bya noteri. Ikaribu bagize ngo sinzi uwavuze ngo nabuza ya essence, bati rero tugomba gushaka bya byangombwa bya noteri tukamugarura ku mihanda. Yaravuze gufite imodoka ihenze, ariko mu minsi ishize essence yari yagushira mu minsi ishize cyangwa turi kuvuga abantu babiri batandukanye. Oya ndumva ari mubonye mu kanya rwose ufite imodoka ariko essence mu minsi ishize yari yagushira. Ariko bitwaye iki? Ntabwo bazi ikintu mbarusha batazi, akantu bita resilience, guhangana no kwihangana bikabije, kwihangana ukarenza ibikenewe ukageza aho bikabije, ugahangana n'ibikurwanya aho ukabirwanya ntibyitambike mu nzira unyuramo. Urumva? Ubu ntangiye gukora ikiganiro iwanjye kikarenza 20,000. Usiko nyibonye. Wayibonye? Ndayibonye ko hejuru ari yabanje. Uvuga ngo batwije amaje. Wayibonye kureza kubwira. Ni bande se bari ubikora? Oya. Ibyatangiye ari iyo ngiyi imwe yibonye. Iyo ya kabiri wisi yabanje ni yaje nyuma. Ntari birega bagiye wese kwemereye kuvuga se. Reka rero dukomeze mu mico y'abantu, kuko urabona abantu bari mu irushanwa ryo gupandura ingo bava mu ngo bajya ku mihanda n'abosibo. Urumva? Reka dukomeze tubagire inama z'uyu munsi ziribanda ku myitwarire mibi, sibyo? Buri umwe agira nyuma ya divorce, urumva? Azi ko arimo guhima uwundi. Icyambere harimo guharabikana. Ntekereza neza ko iyi nyandiko yajyanywe kwa noteri muri ubu buryo ni ukugira ngo buri wese abohore undi, yishakira undi hagati y'aba ngaba. Nyine niyo mpamvu bagiye mu rukiko, ariko kuko abandi benshi hari abantu nzi rwose babana baratandukanye hashize imyaka 29. Ndabazi na abatarapa hano ku mihanda. Impamvu bajya mu rukiko ni ukugira ngo buri wese yishakire undi, dore ko nta kintu benda kugabana banabyanditsemo hano. Yisangire uwo ashaka. Ikintu cya mbere kiba hagati y'abantu batandukanye bagiye mu rukiko atari ku buryo bwumvikane nk'aba,
ubwo turareba kese ya Muhoza na Kaganga. Guharabikana harya abandi baheruka ni bande nabo barumvikanye abataragize bakoze divorce batumvikanye se birwa ku mihanda umwe aharabikura none twarababonye bano turacyari kuri iyi kese ya hano i Kanombe bano mwitunda n'intwari wabonye ibyo iriya ni episode ya mbere uraje uzareba izizakurikira sibyo guharabikana umwe akwirakwiza amakuru mabi ashyira hanze undi uko amuzi bari babiri baziranyeho ari babiri agatangira akabishyira ku mihanda urumva guhisha abana hagati ya Kaganga na Muhoza n'indi uri guhisha abana kugeza n'ubwo kujya gupimisha DNA binanira urumva hari ibintu ndi guhimba cyangwa ndi kuvuga ibiri guhishanya abana umwe akajya kubaragiza aho undi atazamenya waza no kubareba akakubwira ngo ntabahari nyine ukabita ureba no mu nzu kubera ko itegeko rivuga ngo umugabo yemerewe kuza gusura abana be n'abana bemerewe kujya gusura umugabo igihe cyose babishakiye nta buryarya nuko yaza atinje kureba abana mbaga ngo uje umunsi mubi rwose abana bagiye kwa tante wuhe ati ni wa wundi utuye haruguru yo mu Kagobyori muri nuko ngo ahantu haburi igiti cy'avoka ndafata iyihe nzira ndahamenya gute waje ukajya kuhanyereka urabona agahita ashyira imyenda mu ibasa akamesa ati mureba ko ndi kumesa ibimenyetso nyine bikaba iperereza rikaba rirapfuye kwihorera twabivuze kare singisubiramo sibyo kunanirwa guha ubufasha mu by'ubukungu cyane cyane amafaranga yo gutunga urugo cyane cyane ku muntu ufite abana cyangwa atagifite nta kazi afite umuntu mwabanyemo kubana muvuga ngo kubanamo ni umuntu winjiye mu wundi umwana byaranye birumve igihe ari vulnerable nta kuntu ameze wagombye kuba ari wowe wa mbere wari utaraza mbivuga mama ninde we kuri kese ya Dr Kanimba warwaye akabura umurwaza kandi afite abana be bwite n'umugore batandukanye akajya kurwaza n'undi muntu wo ku ruhande urumva inshingano nubwo mwatandukanye ni wowe uzifite bwa mbere kugaruka kwita kuwo mwatandukanye abakiri umugabo abakiri n'umugore sibyo hari ugukumira cyangwa kubuza uwo mwatandukanye kuzigera ku bana gukumira hari uwo twumvise ngo iyo avuze ngo agiye gusura ngo bahita bahamagara polisi agiye kureba abana mu Kagarama kuri ya kese ntuza yakozeho Karegeya bahita bahamagara polisi gukoresha abana mu buryo budakwiye uhimana kwigarurira abana ukabiharira wenyine kubura umwanya wo kwita ku bana kubura ubutumwa communication irahagarara hagati y'abo bantu sibyo bombi ahubwo umwe akabura amakuru y'undi igihe ayakeneye nubwo mutandukanye ntabwo mutandukanye burundu mu mpapuro ariko mu mitwe yanyu no mu buzima umwe azarinda ajya mu nda y'isi mukiri kumwe sibyo hanyuma hari ugusebanya imbere y'abana none ufite abana akajya ababwira ibibi bya so ibibi bya nyoko abana bakaba bari abantu bari aho bacanganyikiwe cyangwa se barahakarega atari papa niko bimeze hanyuma hari ukutemera amakosa uwakoze amakosa muri babiri twibukiranye ko buri wese afite
uruhare mu makosa yabaye nubwo habaye ikosa rimwe. Urumva? Reba dufate ku rugero kuri Kaganga ubwo yatonganaga na Muhoza ngo Muhoza ashinja Kaganga kumuca inyuma nkaho atazi ko afite abana babiri yazanye batari aba Kaganga. Yashinje Kaganga kumuca inyuma, uyu Kaganga ubyemera ati none namara icyumweru gute ndi gusaba nyosho ukabyanga nagiye kubisaba hanze. Muri bombi ikosa ni iryande, buri wese ararifite, sibyo? Buri wese rero iyo batandukanye umwe ariyeza akigira umwere n'undi akigira umwere, ikosa rikaharirwa rweme, amakosa akaba yanjye wabizanye ku mihanda. Urumva? Kwitwara nabi mu buzima busanzwe aho ari kunyura hose basanga hari akantu bari comment batangiye gutera comment ati ndebera ibintu ndebera ahantu anyaye. Urugero bene uyu muntu ntabwo yatinya kunyara mu busitani nk'ubu. Kwitwara nabi ni urugero mvuye kuvuga rutoya, ariko ingero ni nyinshi cyane z'ibintu bahita bakora. Hanyuma kwishora mu biyobyabwenge n'ubusambanyi ku rwego rutigeze rubaho, nta gitangiye. Bene aba bantu ntibatinya gusambanira mu gihuru aho ngaho ku muhanda. Urumva? Hari ugukomeza gutoteza uwahoze ari umugabo cyangwa ari umugore wawe, bigakomeza mpaka ntibizarangira. Ibi niko bigenda ku bantu batandukanye. Ababishobora bakanesha ibi bintu ni bake cyane, tubakuririsha ko kenshi iyo duhuye nabo. Urumva? Imyitwarire rero bene iyi myitwarire, impamvu mba nyizanye ku mihanda ni ijwi rya experience riba ribabwira. Umusaza buri gihe aba ari inzu y'ibitabo, cyane cyane iyo aciyeho bavuga ko ari inzu y'ibitabo ihiye. Ntabwo nshaka kugendana ibi bintu rero. Buri gihe iyo mbonye ibibera ku mihanda ngomba gukuramo inyigisho nkaza nkazibaha kugira ngo muzazi sigare muzisangira n'abanyu bose. Ari nayo mpamvu nababwiye ngo iyo ukoze share mu kiganiro kimwe gusa cya Rwema Solutions uba wubatse igihugu, uba wubatse ejo hazaza. Nge nzagenda ariko ibi byo bizaguma ku mihanda. Abantu bazatangira kubihererekanya ahantu hose muri za miliyoni 50 zituye isi zivuga ururimi rw'ikirundi cyangwa se ikinyarwanda. Ibi bintu rero bishobora kuba imbogamizi zikomeye cyane ku bwumvikane n'iterambere ryiza ry'abana no ku iterambere ry'umwe n'undi muri rusange, ariko cyane cyane ku miryango migari n'inshuti n'abavandimwe babazi. Uburyo bwiza ni ukuhindura imyitwarire, sibyo? Wagera aho bigomba kwitwara ukundi, sibyo? Wowe ukayita wibaza uti ngomba kugira uko nigenza kundi kutaruko. Niba mpuye na situation ngomba kubaho gutya, reba inverse yayo. Jya uhita ugira utya. Buri kintu cyose jya uhita ugira utya. Iki kintu duhuye, ikitari iki ni iki. Iyo ugize bibiri immediately uhita ubona amahitamo. Abantu benshi rero ahura n'ikintu agahita yora. No. Hita ugira utya. Kiriya kintu muhuye. Numara kugira utya rero amahitamo arakunda. Urumva? Nta kindi kigomba gukora. Ni commitment yo kubaho ubuzima bwiza bwo kuri buzira ibinyoma, kuko kuba mu kinyoma bigusaba guhora wibuka ibyo wavuze. That is number 1. Bigusaba guhora wibuka ibyo wavuze, bigusaba guhora wibuka ibyo wakoze.
ibyo bintu rero birazengereza sana. Transparency ni akantu keza mbahaye ku mihanda, mugerageze mukigireho, sibyo mugakurikiza, maze nyuma y'imyaka 10 tuzareba. Ntabwo uzaba ugikeneye ikinyoma. Ikinyoma kiba ngombwa gusa iyo nkeneye guhora nibuka ibyo nabeshye mu myaka 5 kugira ngo ejo utazivuguruza ukinyuramo abantu bakagushyira ku mihanda. Ngayo nguko rero mukomeze abari mu irushanwa ryo gupandura no gusenya ingo, nimukomeze musiganwe. Nababwira iki? Ariko mukurikiza mwibuka neza ibi bintu mbamaze gutangaza ku mihanda. Naho abandi namwe mwari muri iyo nzira, mberetse ububi bwayo, stop, mubihagarike, muze murebere Rwema Solutions ababwire ngo ntibakora iki, hakorwa iki, sibyo? Ntangire mbagirire gutya nyine, hanyuma bihitire. Niba byabananiye bereke hanyuma bihitire. Nibyo byiza. Icyumweru dore ubwo turagishoje, nuko tugishoje. Nahejo mu kindi cyumweru imigambi mishya, uwa mbere mushya n'imigambi mishya n'inzira nshya n'ibikorwa bishya. Muhahe, muronke, mugwiza amafaranga n'ubutunzi mu mibereho yanyu, dore ko uyu munsi tuyakeneye cyane. Bye bye.